mu byukuri nari ntarabyumva ntarabyemera ahitahagarika mu motari nose uwo muntu se ni Kazungu mwari muhuye cya nundi muntu Kazungu Kazungu uri urimo kugendana ku mafoto ya polisinzwe nge namenye ko ari Kazungu wanyawe bitewe nuko nabonye bamupostinga ari kumuvuga yuko bira bintu yabikoze numva yuko nange koko namubonye ari gukora ibintu bisa nkabiriya nyine kuko njyewe yarambye ati reka ngutume ahagarika mu motari tutabivuganye abwira umutari ati mota uyu mukobwa amunjyanire hariya afatiraga kamera gahari umunzanire avuga handi hantu ati umunzanire mu rugo ndahita nkwishyura njyewe ndanga ndavuga ati kubera icyo ari ngiye ubibwiye ngo nuko ari wowe mpisemo noneho ndamubwira ati ikintu kintunguye nuko atari ubwa mbere ibi bintu bimbayeho kuko ntabwo bwari ubwa mbere bimbayeho nahuye n'undi muntu nanone arambwira ngo reka ntume ahantu ngo njye kumuzanira ikintu ngo nintagira arampemba kandi arampemba ngo fanta y'igihumbi noneho njyewe ngo naramuhakaniye arambwira ngo sister mbabara ndakwinginze wowe ni ukugenda ukagafata ukabwira umuzamu akakakumbwira ukakanzanira mu rugo akugurira fanta y'igihumbi njyewe ndanga Kazungu mujya guhura bwa mbere mwahuye gute njyewe nari mvuye kugura amata ngeze mu nzira mpura n'umupapa yari yambaye ingofero n'ikoti arampagarika ati sister reka ngutume njyewe namwumviye nk'uko umuntu wese ubona wakubera umubyeyi wamwumvira ukamwubaha njyewe ndamwitaba mugeze iruhande arambwira ati nshaka kugutuma hariya imbere kuko ariho nari ndi kwerekeza nanjye arambwira ati genda ufatire agakamera kari hariya imbere ukanzanire hano ndamubwira ati hariya ndeba ati yumvishe ko hari aho ndi kureba aravuga ati hoya hariya ku mashuri avuga andi mashuri atandukanye nayo njyewe narebaga arambwira ati niba ubona ari nakure ndagutegera akamoto kakujyana kanakugarure noneho nkugurire na fanta y'igihumbi maze mu rugo wari uhazi ntago nari impazi rero bwarakeye bukeye bwaho icyo gihe twahuye ku itariki enye bukeye niba ari kuri eshanu nibwo numvishe ati umugabo witwa Kazungu wafataga abakobwa akabajyana iwe akabica ndebye amafoto mbona ni wa wundi twahuye naze ni ukuvuga ko iryo joro ari wowe yari kunangura cyaze yari kwica ni ukuvuga ngo nanjye nararurokote njye nshima Imana ko narurokote kuko amafoto nabonye nasanga ari wa wundi Kazungu twahuye tuganira ambwira bya bindi ahubwo nanjye nashimye Imana cyane ndavuga ati Imana ishimwe ariko icyo nabonye cyo Kazungu ashobora kuba afite abamotari akorana nabo wa muri hafi kuko abamotari mu byo yajemo ntabwo aje nk'undi mumotari wundi ngo ya Kazungu yarahagaze n'abamuhagarara iruhande ikibazo kuri ibyo ngizo byo kuvuga ngo mwafite abamotari ribwe yo yahakanye nyine cy'ibikorwa bibi byose uriya mugabo Kazungu yagenda yakora n'uwundi yajyaga bikora wenyine kandi nta muntu wigeze bafatanya cyangwa se ngo kandi nta byitso nabimwafite yemwe nibyo kuvuga ngo acuruza inkingo z'abantu zirimo imbyiko ndetse ninoze nyine harimo nyine ngo n'amaso y'abantu byo ngizo byose ribu yakanyivuga ko atari byo njyewe rero ntabwo nahamye kubibira bintu uriya muntu yabikora ari wenyine ntabwo yabikora ari wenyine ntabwo yabikora ari wenyine kubera ko afite abantu aziranye nabo bazi n'ibyo akora niba atabatari azi ibyo akora afite nk'umumotari umugereza umukobwa iwe umubwira ati nganyira uwo muntu aha n'aha n'aha kandi Kazungu ubwe we ari gusobanura ko abakobwa yagendaga yica cyangwa se yagendaga nambura mwabura buryo ari abakobwa n'ubundi yagendaga kura mu tubari tugiye dutandukanye mu masaha y'umugoroba ubundi akabacyura nyine akavuga ko ngo bagomba kuba batahana nyine wenda niba ari ukwinezeza mu rugo nyine bakinezeza ariko nyine byagira nyuma n'ubundi akabambura bimwe mu byo bafite tena nariya na zira password za mobile money ubundi akagira gucya n'ubundi akabikuza amafaranga akabona akabica none wewe uri kumbwira ngo hari abamatari n'ubundi ngo yakoranaga nayo kandi we ari kuvuga ati ngo ntabwo yakoranaga ngo we ari kuvuga ati nta muntu n'umwe bafatanyije none tuvuge ko ari we utari kwemera kuba n'ubundi yashyirishamo abandi bantu bakorana Kazungu ntagakora wenyine afite abantu aziranye nabo bamuha amakuru ati hano hari umukobwa umeze uku n'uku wibana umwishe nta wamukubaza kuki atagiye afata abantu bo mu ngo se kuki atabayobeyeho ngafata abantu babana n'ababyeyi wenda abari bo afata kuki atari bo yafashe nawe uribana njyewe ntago nibana ariko n'ubundi bavuye mu ntara to njye navuye mu ntara
ubwo nyine yaravuze ati nawe ashobora kuba n'ubundi yabakumenyaho amakuru ati umudada n'ubundi ntabwo ari uwa hano keji nawe turiya musatu w'umunanguye n'ubundi ahantu asanzwe aba bagira ngo ubwo nk'ubwo n'ubundi yabacomotse gutyo gusa ahubwo ngewe nari no kumuhagama wari kumuhagama gute ngewe yaza gutusha gato nari kumuhagama wenda ntabwo ndutabuga bose yagiye abikorera ariko buriya hari ukuntu umuntu akora ikintu azibona ibisanzwe bidasanzwe niba yarafataga abagabo bibana agasanga ngewe sinibana byanga ariko nari kugera sinari gutaha bagakora iperereza ati umuntu wacu yagiye bakora iperereza rero ahantu yarantampagaritse yarafatiye ni ahantu nzwi ni karitsiye yo mu rugo bari kuvuga ati umuntu twamubuze bagakora iperereza ugasanga ntago bari kundeka gutyo ngo babure kumbaririza n'ubundi bwo se ko habuze abantu benshi hari uwigeze akora iperereza muri abo bose bavuze se wumvishe nawe ushobora n'ubundi gusanga iryo perereza ricyari gukorwa n'ubundi bakavuga ati uyu muntu wenda yacomotse gutya oya njye ntabwo byabura kubera ko ahantu mba ni mu babyeyi kandi bafite umutima kandi b'abanyarwanda bo batangira amakuru ku gihe ni abayobozi bazi agaciro k'umuntu ntabwo baryama ngo basinzire umuntu waba atatashye byagine niyo nafashe urugendo nkajya gusura abavandimwe bahita bavuga ati ntuzi utumenyeshe ko watashye hari umwe mu bakobwa se byibuze waba wumvise ko dore ko ribwe yavuze ko ari abakobwa batatu n'ubundi babashije kuba baturuka uriya Kazungu ntwara abakobwa batatu n'ubundi bamuturutse muri abo bakobwa se ko byibuze harimo kugenda hanagaragara n'amafoto agiye atandukanye byibuze hari n'umwe waba uzi nge nta n'umwe urimo nzi ariko Kazungu wenda muzi naramubonye n'amaso yanjye abiri none wasanga uri kumwitiranya ntago ari ukumwitiranya banamumpagaritse imbere ngewe namugaragaza Kazungu ni umuntu umurebye ubona ari umuntu uri aho ngaho uvuga ameze nk'atavuga amagambo menshi ameze nk'umuntu utuje ariko nanone ni umuntu ufite isura isa nk'itinyitse ku buryo utapfa kumumenyera njye naramurebye ngira n'ubwoba numvishe uburyo ari kuvuga kandi ibyo bintu si ubwa mbere byari bimbayeho nari nahuye n'undi muntu nanone imbere yiwe umbwira ngo reka ngo utume ahantu ndakugurira fanta y'igihumbi ndetse uwo ngowo yarambwiraga ati nihariya dore nihariya ndi kureba ariko sinshaka kugerayo nawe na Kazungu nuko yambwiraga ati sinshaka kugerayo genda uzaniraga kamera kari hariya umuzamu w'ikigo cya hariya akakumbere ni hano muri Busanza muri Kanombe nawe hajya niho uba kandi nawe ni hatuye uwo mupapa uwo Kazungu niba yita nawe uba aho ngaho i Kanombe ku Kicukiro yego ntayibaze ubwo ni ukuvuga ko hariya mu rugo yaracumbitse n'ubundi naho usanzwe uhazi njye ntabwo mpaze amaso ku maso keka niba naratambutse ntazi ko ariho ariko naho ni hafi yo mu rugo oya nose ko wakomeje kugenda ubona ko nyine n'inzu yakomeje kugenda ipostingwa nyine wenda ushobora kuba warayitambutse ariko nyine ukaba uhita nabyo ubibona ku mafoto nk'uko Kazungu wamubonye bikagaragara n'ubundi ko usanzwe umuzi gusa mu makuru numvishe n'ubushe ko atuye mu birometero nka 200 ariko nanjye uwo muntu naramubonye ibirometero 200 uvuye ahantu ba uvuye ahantu abantu batuye naho nawe yarari kuko yari ari ahantu ha wenyine we yari ari ahantu ha wenyine ahantu ha wenyine ku buryo kuhagera ari nk'ibirometero 200 uvuye aho abantu batuye njye mfite n'abantu tubana bahageze bagera basanga aho hantu ni ahantu ha wenyine nuko natwe turimo kugenda tubibona n'ubundi turimo kugenda tubona ko ahantu n'ubundi yari asanzwe aba nyine ni ahantu ubona ko n'ubundi ari hejuru nk'ahantu mu gasozi ukuntu tu kuko ntabwo umuntu w'umugabo nubwo yaba yarize nkuko bavuga ngo yize kaminuza ngo yize ubuzima bwo mu mutwe ariko kwica umuntu biragorana none niba barasanze se hari abantu badafite ibihimba badafite ibintu bimwe na bimwe runaka yabisize yarabiriye se ibyo ni ibyo nyine ribu yabihakanye ivuga ko amakuru avuga ko n'ubundi yagenda acuruza ibice by'abantu nyine harimo impyiko n'amaso kayo makuru atariyo ndetse ribu ivuga ko n'ubundi perezida ryo ririmo kugenda rikorwa ndetse ko ribwiye ko ryarangira ko mwakira cyumwe agomba kuba yajyanwa imbere y'urukiko ahubwo ikintu nakubwira kena nyine ribu iri gusaba ko n'ubundi yamuburanishiriza hariya Kicukiro we yarasanzwe ati urumva nyine ni hafi yawe uramutse ugezeho nyine no ufite amakuru nawe agatanga ubuhamya kuko ndabyumva ni benshi bazagira gutyo n'ubundi bakajya kuba bamushinja bitewe n'uko hari n'abantu benshi bakunshwe ndabavuga ko n'ubundi Kazungu yagiraga gutya n'ubundi mbese nyine yari afite ubugome nk'uko akunshwe nabimbwira ati kuko mwagenda anarwana n'abarimu ngo yigeze no gufata n'umundi wo mu bwoko bwa pistori ku kigo cy'amashuri yigagaho ubwo nyine gira ngo nawe wagira ahubwo ukajya gutanga ubuhamya tu nanjye ntabwo nzabura kuhagera umunsi bamuzanye karitsiye kuko ni hafi yo mu rugo ushobora gusanga ari n'abandi
ahubwo ni kwa kundi umuntu atabazi ngo umuntu runaka ateye ukuntu kuko nza no kubimenya mba narahise mbivuga ko kanya bakavuga bagahita banamufata ahubwo bakavuga turi umuntu ariko sinabisobanukiwe nza kumenya mba naraje mbivuga waraje ubivuga kwa kundi utabuzi ikintu Kazungu niwe wagutumye neza urabibona neza mu ishusho ye urimo kugenda ubona ku ifoto ni Kazungu ntabwo muhakana niwe aya ya gusa sinageze iwe sinajya kubeshya nk'abandi bose bavuga ngo bageze iwe ngo baramucika ngo ibiki n'ibiki kubera ko babonye ibyabaye nago nageze iwe ariko njye nabonye amafoto ba postinze bavuga ngo Kazungu sanganuriye cyabikoze ari amafoto basize abaye atari we nanone yaba atari we ariko ari amafoto nayo ushobora gusanga n'ubundi atari we noze ko bari kuvuga ngo uriya mupeti n'ubundi witwa Eric nawe yagize gucya akamwica nago abonye amafoto ye ntago nayabonye gusa ngo hari uwo babanaga mu nzu nyine hari umupeti n'ubundi wagize gutya n'ubundi wamaze kuba yamenyekana n'ubundi ko yishwe nawe tena na Kazungu wamaze kubyemera ko uwo mupeti ari we wamwishe yari yitwa Eric Sabimana Eric rumbo ubwo nawe nyine asa na Kazungu cyane ku buryo n'ubundi yakoreshaga ibyangombwa bye ubwo nyine ari kwibaza niba niriya foto wenda ari ribu yayimufotoye wenda kimara kugera aho ngaho kuri station ya ribu mu karere ka Kicukiro cyangwa se n'ubundi niba ari ifoto bakuye aho ngaho ugasanga n'ubundi ni yuri ya mupeti ibyo bakora byose babishyiremo ubwenge kuko niba uwo muntu akora ibyaha ibyo ngibyo akaba ari no kubyemerera nta ngingimira nta kibazo abishyiremo ubwenge afite icyo yizeye ko ntabwo wabyumva ukuntu umuntu atanatitira ngo agire ubwoba ko ari mu maboko byibuze ahinde umushyitsi baba bari no kumuvugira ko nta muntu bafatanyije kandi abantu 12 bose nta muntu urabimenya abaturage bo bari kuvuga ko nyine Kazungu agomba kuba yakishwa gusa hari n'amakuru n'ubundi ari kugaruka akavuga ko Kazungu n'ubundi byabi ushobora gusanga bitamuhama cyangwa se ugasanga niyo byamuhama n'ubundi ugasanga afunzwe nka 25 yonyine niya ni tani cyo bikoze nawe yabihagije bakamufunga ariko akaba afunzwe n'umunyururu atatarabuka atanywa amazi atagira utsi makumyabiri n'itanu cyo bikoze bazayimuhereze bamufunge n'umunyururu bajya niba bamuha n'icyo kurya cyangwa icyo bajya bamuhamazi yonyine atungwe n'amazi kugeza iyo myaka ishize uriya ni ukumufunga imyaka yose dore igihano cy'urupfu cyavuyeho biramutse bimuhana ba rero nawe sinzi pe kuko ibintu yakoze ntago ari iby'inaha nta muntu muzima ujya ukora ibintu nka biriya ariko hari igihe kubera ko indwara zo mu mutwe ziriho abantu bijijisha bakabeshya bagafata nk'imijinya yabo ya famiye yabo n'ibyo baba bifite bakabitura abantu badafite n'icyo babapfa bakabeshya ngo bazagira ngo narasaze nabyo ntago aba ari sawa ubundi umunyarwanda yica umunyarwanda mugenzi we gute ibyabaye 94 ko byarangiye ko n'abantu bababariwe bagataha kuko ari kongera kugarura amacakubiri mu bantu oya ariko ariya ntago ari amacakubiri wenda navuga ngo ni amaco yinda niba se ari byo n'ubundi byari bimutunze aya biriya bintu ni amacakubiri kuko ngiye nasomye posti zigiye zitandukanye z'abantu bavuga ngo wasanga ari imbwa y'umuhutu yabikoze ngo wasanga kiriya ari igihutu ngo nibo batagira ubwenge ibintu nk'ibyo ibyo ni ijambo ariko ni ibitekerezo by'abaturage we yabikoze none se wabonye byibuze ko batatangaje ngo yishe aba bantu bameze gutya aya bagire kandi ikindi n'abantu nabo bari kubikurikirana ku mbuga nkoranyambaga birinde kuvuga ibintu bikomeye cyane bibi cyangwa bikabije bavuga amagambo abakwiriye nk'abanyarwanda ubwo ni ugutegereza n'ubundi kuko nta kintu twakanzura kuri ubu ngubu mu gihe naribu ikomeje iperereza sibyo ribu yacu turayize iyo izabikora kandi neza ubwo ni ugutegereza nyine ibizava mu iperereza rizakorwa na ribu kuko yamaze gutangaza ko n'ubundi mwa kiriya cyumweru gitaha aribwo n'ubundi ashobora kuba yajyanwa mu ntego bazamuzane mu baturage bamutuzanire koko bamutuzanire turebe Kazungu kuko abaturage baratuye baravugaga ati bazamuzane turebe niba ari Kazungu tuzi uwo twari tuzi yari umuntu mwiza yitonda agira ahora ku cyangwe yoga agasa neza tukagira ngo afite akazi yirwa kimwe n'abana bacu umupira ariko abakobwa bamusuraga batakaga rimwe tukagira ngo wenda ni bya byishimo by'umugore ntibongere gutaka abamucitse bagiye basohoka batambaye biruka bagiye ku baturanyi babivuze biba iby'ubusaro wavuze ati nabonye imitwe itanu mu ndobo hari yabonye agiye kubivuga ku buyobozi ngo baje barayibura si umwe siri wari wacitse ni uwacitse asohoka atambaye ngo yahawe imyenda yo kwambara n'ababyeyi bari bari hafi aho nyine ibyo ngo ribu yakoze iperereza ngo isanga n'ubundi atari ibyo tu kubera iki batari kumva ko atari byose kandi ari umuntu nyir'ubwite wabyivugiye wahageze nicyo kibazo ubwo nyine twe ni ugutegereza ibirava mu iperereza tena
nakubwira ngo wenda ribu ni mugeza mu baturage cyangwa se mubona yuko nyine ugomba kuzicara mu bindero ugatanga amakuru nk'uko n'ubundi ribu irimo kugenda ivuga ko umuntu wese umufite amakuru agomba kuzaba hari agatanga amakuru nanjye nzajya kuyatanga kandi ikindi bagomba kugira bakakurikirana neza bakamenya neza icyabimuteye bakamenya impamvu ya nyayo bakamenya niba adafite ikibazo cyo mu mutwe cyabimuteye uwo muntu afite ikibazo kindi cyihariye nawamenya gusa reka nyine dusoze iki kiganiro ubwo nyine turaza gukora politika biri no biza kuba byakunda ko n'ubundi baza kuba bakunda ubuhamya nyine turaza kugenda tubagezaho n'ubundi buhamya bugiye butandukanye bw'abandi bantu sawa murakoze.